Nshuti bavandimwe, twongeye kandi kubaheza ikaze kuri chaîne yacu Amateka TV Murenge. Turakomeza gushimira abantu bose baza badukurikirana umunsi ku wundi, mugatanga umwanya wanyu ubwo kugira ngo tubashe kubana mu kiganiro cyiza, tubagezaho amateka y'iwacu. Abamaze gukora subscribe turabashimiye, share na like na comment, abo bose turabashimiye. Muri abantu beza kandi muri ab'agaciro. Rero mwongere kandi muze tubane kubwo kugira ngo twumve ibyiza by'iwacu. Rero tukaba turi kumwe n'umutumirwa wacu, umusaza hano muramubona imbere yanyu. Rero reka nawe aze abibwira n'abaramutse, hanyuma tuze kwinjira mu kiganiro cyacu tuganira. Karibu muzehe. Yego, murakoze. Turabaramukije aho muri impande zine z'isi, kuba muhaye mudukurikiranye kuri iki kiganiro cyacu nyine cy'umurenge. Turabasuhuje cyane mwese mwese, abakuru n'abatoya, abagabo n'abagore, kugira ngo muzumve kino kiganiro kibaryohere kandi kibakangurire. Murakoze rero. Sawa sawa, murakoze. Rero bavandimwe, uko mubona nyine ni ibintu bidasanzwe. Uyu munsi twazanye umutumirwa w'umusaza, agiye kutuganirira. Rero muzehe, murabizi ko ibihe byagiye bitugeraho, tugenda tutatanira mu mahanga. Tumaze gutatanira mu mahanga, dusa naho twebwe tugiye kwibagirwa umuco wacu n'indangagaciro zacu z'Abanyamurenge zituranga. Rero uyu munsi ndashaka ngo uzibibutse ikintu cyarangaga Umunyamurenge aho yageraga hose, kugira ngo ku buryo bamureka ataranavuga, ataranagira n'icyo akora, bakamenya ko ari Umunyamurenge. Rero ni karibu kugira ngo ubashe kubitubwira. Murakoze. Indangagaciro yo kubahwa n'ibindi byose no guhura mu nzira, ntibasaga n'abandi. Oya. Bari beza cyane. Bari beza cyane. Cyane. Ntabwo abazungu babarutaga. Abazungu babarushaga gutukura. Gutukura. Ariko ubwiza, Abanyamurenge bari beza kandi bari barebare kandi bari banini. Iyo ni imwe yamaga igaragaza n'iyo wamusangaga mu bantu 100, nimba ari umudamu, nimba ari umusore, nimba ari umusaza, ukamumubona ukamumenya ngo uyu ni umuntu. Ibyo byo ntibiza binatinda. Iyo ni imwe. Aho iyindi ni ubufu. Ni ubufu. Aho wamusangaga ntiwohagura. Nimba warashikaga ugahura n'ikibazo ari aho ngaho, mwopfana. Kuko ibo ntihariho abanaka n'abanaka. Icyo cari cyaratumye amazu abaho kwari ukugira ngo bashake. Babone uko bashaka. Bashake. Aba abasegege, aba abanyabyinshi, aba abasinzira, aba abasita n'iyi miryango yose. Kwari ukugira ngo umugeni, njyewe nzosaba umusegege, umusegege nawe aze gusaba mu banyabyinshi. Umunyabyinshi. Ariko rero baravukanaga n'amaraso yabo yaranga. Wasangaga umwishwa wa hariya, nimba abanyabyinshi ari abishwa b'abasegege, ugasanga arasa n'abasegege, ugasanga aravuga ko abasegege, ndetse n'ibyaryo ugasanga n'ibya bindi byo kwa nyirarume. Icyo ni ikindi. Bari imfura rwose. Ibyo bitabazwa. Wewe utone twari twebwe, ntawaza kugenda ngo atekereze ngo reka njyane intama. Oya, wirirwaga ugenda, washika nk'igihe c'agahira. Ico bagiraga twasanze bagira, twasanze inkongoro zabo ziba mu ngata, bakazimanika, bakagira inkongoro nini, bakayisukamo amata, ngo ni amata y'urugo. Icyansi. Icyansi kinini. Barayozaga, bamara bakayisiga ingwa, bakayishyira muri ya ngata. Mbese umushitsi ushitse, bakagabanya akadete. Ntibokwiriwe ubuzira amata, ngo ese ndirirwa ubuzira amata, ahogera abaseruka aha. Iyo ni indangagaciro imwe yabo bagiraga. Aho kurya abaturanyi, umushitsi yashika, nimba ayituye mu nzu itagira amata, hakaba nijoro aho haza inkongoro zibiri, bapfa kumenya ngo muriya hagiyemo hagiyemo abashitsi. Uke ba bandi bafite amata bakayohereza. Abaturanyi. Abaturanyi gusa, bakavuga ngo muriya nta mata, ariko muriya mukuru wawe wuriya yaraye muriya, bagakama amata. Wagira utyo ukabona barayazanye muriya naho babimenye, nabo bakazana ayandi kugira ngo twasanze baza bavuga ngo nzimanira abashitsi. Unzimanira abashitsi. Nzimanira abashitsi. Baraturaga bakinywa inzoga zenda manyana y'akaharara. Yamara kuharara ntabanywa inzoga, agasohoka akavuga ati manyana yanjye araya ibo nta kundi, nta kindi, nta rindi jambo ryahabaga. Hakabaho yokora umufuka n'ukanda uzana inzoga kwa nyina. Uzane ikibindi. Uzana ikibindi. Bakagenda bakakizana. Ninde ukiguze? Ni umuturanyi. Umuturanyi. Iwe umushitsi we ntabimenya. Iwe arabona ikibindi cashitse. Agira usonda imanyana y'umuzimana. Abone n'izimano rya manyana yiwe. Aho yaba twasanze bataza baryohewe. Ihene ziri ubu. Ihene ziri ubu nyine. Nyuma kabisa tuba tuba bakuru nabi. Kandi zirya abandi abagabo gusa. Abagore oya. Kuriya nta mugore wari wemerewe kurya ihene. Oya ye. Oya ye. Oya ye, biraturaga baziriye ejo bundi. Imboga z'abakwe zari ibitoki. Ibitori. N'urukorongo. N'urukorongo. Ni nayo mpamvu kandi mu kubona ubu ngubu nubwo imico yagize, ariko ndi mu kubona ino aho bagize umuhuro mpaka ngo urukoronge ruhaboneke. Urukoronge. Urukoronge, bagakoronga ibishyimbo, bakagura n'ibitoki. Iyo wabonaga n'umukecuru wawe yazanye nk'amafungo angahe y'ibitoki, w'amagote. Muramu wacu. Twagiraga muto yari yapfuye ngo nimuturutse, tukaba tuvuga ngo izo arizo muturutse azoza. Muturutse azogara. Tukabona arageze bacabwiranye. Araje. Ibo bagiye mu mukwe. Biragenda, ariko igihebe cyo bakibaze. Bakibaza. Bakabagira umukwe igihebe. Ariko inkoko n'ubu ntiboyaga, n'ubu nanjye iyo sinobagira umukwe wanjye. Tubagira, ariko ugana noneho dore gamuzi, uzi ikibazo se kihari none se kubu nyine turi mu kuzisangira n'abakwe mu Rwanda mu makwe, wewe ugeze inoga uri umushitsi, ngira ngo nawe hari ubukwe kera wagezemo ubona uburyo bari mu kuzana inyama z'inkoko, kandi umukwe akaba ari ubanza kuja kwarura, sebukwe akabona gukurikira. Noneho baravuze ngo ugiye kurya sazi bazimira mbisi. Icyongeye gucura umukobwa we yeyeyeye bamucura yoba ikivuga kuvuga ngo umwana yakoze ubukwe bw'umukobwa, ngo nawe yacuye, ngo yagiye mu bukwe bw'umukobwa. Yeyeyeyeyeyeyeyeye gute? Ntibyabagaho. Oya. Icyose yakoraga yajaga kumugemurira, nyina akazaza kumuhera. Kumuhemba. N'ibintu bitatu: gucyura ba se wabo baramucyura, n'ikanisa rimujana. Ni kanisa rimujana. Abantu bose barazi. Ariko ise na nyina oya, ndi borabonye ubukwe bw'umukobwa wabo niki, ariko n'ubundi ni kizira. Ni ikiziba. Oya, ni bibi. Noneho ibintu biri mu kudutangaza, turi mu kubona mu Minembwe amakwa ari mu kuhaba cyane. Nta mugabo uzi ucura umwana we. Oya. Ariko ikibazo, iyo bavuye nabo bamwe mu Minembwe bagera ino nanone bakemera nabo bakabikora. Ejo narabirebye, ndavuga ati nagiriye ubuntu abakobwa banjye, ngo ngira abakobwa babiri barashatse. Kera barashatse. Ariko iyo aza kurora ino kaza nje kumucura, navuze ngo ndabakosha gusa. Kandi umbabarire, nushake mama we, nubashake bakweze nimugoroba, mugende mwiharusi. Iharusi nirangire, nishake nzi taza, ariko icongeye kuko ngo iziriya harusi ndi kubona ziteye umubabaro. Ziteye umubabaro. Ziteye umubabaro. Umugeni azamara kurira. Nicyo gagitangaza. Eh? Noneho ubu nyine hari ibintu turimo kureba bikadutangaza. Ubu ngubu bari mu gukora ubukwe ngo ni ubwa gikristo, bukaza ari ubwa gikristo, noneho twamara gushika mu makwe bakavuga ngo nibahagarike igisimba n'ibindi, ngo nibashiremo umuziki. Niyo umukwe yabyinnye imbere ya nyirabukwe na sebukwe, umukazana nawe akabyina imbere ya sebukwe na nyirabukwe, umugeni. Ni ryari umugeni yahagurutse ari mu bukwe ngo naje kuramusaba se? Abaramukije yambaye mu Niko gakuba. Icoduheza ngo tuzosubira iwacu. Senda twabiri. Ese ica kabiri se ise akigomwa akagura amahuzu 10 ngo y'ubukwe bazobisome, biri muri bibiri, mbona Yerusalemu nshya. Imanuka ngo irimbishijwe, ngo nk'uko umugeni warimbishirijwe umugabo Umukwe. Umugabo we. None ise yamurimbishije, namara bazibike, bambara urushema. Niko gako. Bazobireke, iyo ni indangagaciro zose nziza zacu. Hari bimwe baza bavuga ngo twahujije n'umuco. Mbese ikanisa abakirisitu ni inyangamugayo. Ni inyangamugayo cyane. Ni cyane cyane. Hari ibintu nyine ubu turi kugenda tubona, ibyo ni irindi n'ubukwe bwacu bwari bwiza. Bwari bwiza. Bwari bwiza cyane, n'ubu ni bwiza. Abakobwa bacu n'ubu baracana, nubwo baza nijoro ntituza tubabona, bashika nijoro, ariko mu gitondo bakaja mu gakinga, bagatura iyinga rigashira, bakiyuhagira, bakisiga, bakajya kuzasohoka, bagasohoka nabwo bitwikiriye, bakaza sebukwe akamutwikira, akabona kujya hanze, akabona kujya naho umugeni aza. Nubwo umugeni ari mukushi cyangwa yamara no kuza, tubona ko nimba ari uje nko ku mukazana wawe, ko ubu ngubu warushize, wabyuka mu gitondo akamakubwira ngo mwaramutse muzima, nawe uragiraga gute? Ngo muze. Ngo mwaramutse muzima. Nshaka ibyo byavuze, oya, abasaza bose bafite abana n'abuzukuru, uko indangagaciro yacu imeze, kwari ukuvuga sebukwe akavuga abana be, akavuga ngo ise wa Kimenyi, nyina wa Kimenyi, okay, mumuha ntibavuze ngo muzehe we, oya yewe, oya yewe. Ntibyabagaho. Oya, abakecuru barya bose bitwa bakazana abantu, ni ukuvuga ngo ise wa Kimenyi ari, ise wa Kimenyi yagiriye, ise wa Kimenyi yavuze, ise wa Kimenyi bamutumye, ni ise wa Kimenyi gusa, n'abandi bose batoya. Ibyo ni irya kabiri, bakavuga ngo soko. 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 Icya gatatu bakavuga ngo muyombo. Nuko ariko muzehe, babikuye, babikuye habi. Noneho ab'iki gihe ntawe uri mu kumenya, twebwe turi mu kubona kubera kugenda amahanga, turi mu gushaka ngo aho tugeze dufate umuco w'aho tugeze. Reka ari uko. Kandi si byiza. Ariko ga n'iwacu byararangiye, ni muzehe, muzehe. Noneho ubwo nabo babikuye gino. Babikuye. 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 Ariko twebwe abagore bacu tuvuga kuko aribwo bigenda guhoteraho, ntibavuze ngo muzehe, niko kumutuka. Niko kumutuka. Pe, niko kutuka se, se wa nyina, se wa nyina. Aba ni umuzehe mu ndimi, ndangira se wa Kimenyi. Abishwa biwe, niyo mpamvu ndangira se wa Kimenyi, se wa Kimenyi wawe abuzwe, niyo mpamvu ndangira soko, okay, bakavuga ati muzehe, ariko ngo muzehe we, oya, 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 bari inyangamugayo. Bari inyangamugayo. Barakundanaga, barareberanaga, barafashanyaga, kugeza n'aho bemeye bakaba abakirisitu. Birarenga. Ntawo buraye, ntawo kwambaye ubusa, urwaye atagira ikintu, akirukira kwa naka ati mbeza umugore yarwaye ko ndamujyana ku bitaro. Sawa, oya, ntakuvuga ngo oya yiwe nkabene ikintu umuntu yagaruka yavuga ngo yari kwa naka narwajije umwana, none ni kwa naka ngo apeze ikimasa, agashika kane, ubwoko bwabo bukamukurikira, naka yaraje, naka yarwaye, ni mu ikimasa abaye nizo kugira gutya, niko wabonye barazasigara buriya rero. Ariko rero hakabaho wenda bagira gutya, imbeho y'amashuka, tugaruke, ugaruke, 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 hakabaho akora mu mufuka, bari umuntu w'ifaranga, akivana, genda ku uzozimba, ngo bishuzanye se nabo, oya, nabo bareba tibo kwishyura, oya, azibone nazibona. Natazibona nuko kandi wa mugabo ntazogenda akavuga ati runaka gayandiye ideni yarampejeje. Agaciciko ku buryo nimba yanazitanze n'umugore atona bimenya. Yewe, abagore ayiwe iki dore gino ho uko tuza bigenda muzehe, ngo ni ukuva ku kazi wahemba ukamuzana igifaranga ushikiriza umugore. Bazizove mu kuboko kuko Aho ngo umugore yoziheza se na ngo niwe uzitegekaga. Oya, bazobikura, bazobita. Abagabo bazoreke. Bazobite, bihagarare, bihagarare. None kuko iwacu bari bateye nuko ngo nkuko kuvuga ngo ndi mubasegege, ngo abanyabyinshi baze basange insegege zirabyaye, ngo nta mata yinjiyemo, aho umugore wanjye yambaye ubusa muri perisegawe. Cyari igitangaza. Cyangwa mu muhana wabo. Izobaye. Oya, izo ntizobaye baru cyangwa umuntu umusegega ni umunyabyinshi wasonze ubu byabaye n'ikanisa ryagiraga bakavuga ngo uramuheza ikimasa agurira abantu, ariko ifaranga zo kuza kugura umugore zo ngizi, mugende mugure ubu Noheli igiye kuba, nawe azogenda asoma ikiguzi zo gusoma akagizi ukuri kuba. Twabaga muri Edeni. Twabaga muri Edeni. Twabaga muri Edeni. Kabisa. Twabaga muri Edeni. Oya, iyi noneho aya mateka abasaza bongere kandi bicare bayigisha abana. Hano ndi twohabigisha ko tuzobigisha baratashye. Baratashye. Hano baturushije imbaraga ko barabonaga. None se kizoshoboka? Tuzokunda kabisa. Okay, twari tugiye kurwasa abana bacu cyangwa abagore bacu ko bambaye ibitambaro, ariko byari bigoye. Byari bigoye. Byari bigoye, byari bigoye, ariko abapagani nabo babanje kuvuga ngo abagore baza biyogoshesha. Iyo nkomborero ikaba iki? Kwama bakura gusa. Kurya bahagaze bogoshesha urwembe agakumba. Bagakunda ngo ariko bamere, ariko aho abantu bamaze kwemerera biranga bati baza bambara bishoboka ko umugore yiyogoshesha, asokoza umusatsi we, nyamara yambara igitambaro. N'ubu niko bimeze. Zo murabibona n'abagore na hano arahari bunire duhari tuvugana ko murabona ukuntu aberewe, bakambara amahuzu meza, amahuzu yika ku kirenge. Abakobwa b'iwacu bambara amakanzu yika ku kirenge manini cyane, bamara bagashiraho umupira imbere, mbese bakawufunga ibitoko, bamara bagashiraho ikoti iri iwacu bagafunga neza kageza kaha. Abakobwa niyo bagiye kuririmba ubu nyine barafunga ayo makoti yabo cyangwa imipira, bamara bakayifunga, bageza nkaha bakareka, bakazana igitambaro bakambara, bakabona kuririmbira Imana. Cyakora amakarisa amwe ubu nyine amwe iwacu nayo akaragenda ariko kubikora ngo baririmbe batambaye igitambara, ariko ayandi ariya nyamunini yombi Kasepake na Metodiste, oyaye barama baririmba bambaye ibitambara. Baracyakomeye ku ihame cyane kuririmba bambaye ibitambara, ariko umugore w'iwacu aracambara igitambara, nta mugore w'iwacu. Ariko ndi mukubona na Kadesi ubu ngubu muze bari mu kubikora, abana b'abakobwa bari mu kuririmba bambaye igitambara. Bambaye igitambara. Bambaye ibitambara. Ariko ni ngombwa. Ni ngombwa ukire kuja ku mbere y'Imana ibere. Ngira ngo na Bibiliya niko izivuga ngo agomba gufunika umutwe. Cyane, gufunika umutwe. Ariko ibi bintu abagore bintu abagore narabayobewe ngishika. Wewe urumva ntuzumenya umugore, ntuzumenya umukobwa bose. Noneho bari mu kwambara ibyo byose by'amakanzu. Suyu ni umugore. Ariko ibyo byose tukabasaba kuko tubakangurira ngo baze, igihugu cyacu cyababyaye yabategereje mikuru, imisozi yacu irahari minini ni myiza, turororokera turorora, dufite umugisha w'ibibazotunga vuba, kandi bamenye byinshi, bazozana inganda, bazozana uburyo bwose, bazubaka iwacu, bazoca imihanda. Icyo twifuza ko baza bari iburasirazuba, bari mu burengerazuba, bari iburyo n'ibumoso, abakomeye nibatahe mu cyababyaye iwacu Murenge harabategereje. Harabategereje. None se muzehe, nari numvise uvuga ku bintu bijanye ngo uburyo bagazava nkuko igice gitegeko yasohotse ngo abagore bazaza biyogoshesha agakumba. Ese uko ibyo byagaza bivuga abantu? Abapagani ba kera. Abapagani ba kera. None se itegeko ariko rigatangwa nande? Bagiraga umuyobozi. N'abasaza. N'abasaza bo mu muhanda. None None se nimba tuvuye nk'abasaza bo mu Rurambo, ni gute bagaza bahura n'ababijombo? Bari N'abantu babizi uko navuye muhira nzi ngo abagore bataye ubutaka, simbizi se. Naboga iriya kuko nyine abagore ba kera zengeze ku isoko barabapagani. Barabapagani. Bagakunda kwiyogoshesha, bamara bagasiga, bakisiga. Bakisiga. Ayo, bakamasiga umutwe wabo ukavuga yambaye. Ariko ngo bamare kwemera babone sisi imandwa nizo imandwa. Imandwa k'abantu b'imandwa babandwa barira abantu. Ukoga ndabona iyo uvuze ngo Imana hari abantu batayumva pi. Imandwa bazaga birukanka, zenda karwaza umwana ntakibera agasura akaguma akarwara akarwara. Habaga baraga bameze nk'abayumbe nk'abakomeye. Wa wundi akaza akavuga ati umuzimu wa nyanaka niwe wa Niwe uri kuri uyu mwana. Niwe kuri uyu mwana. None ga aravuze ngo muterekere muzokore urubanza rw'Imana. Bakagenda bakazana abagore, bakazana n'abagabo, bakazana inzoga, bakazana inka bakayica. Bamara kuyica, abagore bakirana inka, bakaba abasazi. Bakaba abasazi, bakama bigira abasazi. Abasazi bakavuga tutavuga, bakavuga ngo sebukwe n'umwuka. Aho kubera inzoga yamwoye. Inka ni imandwa. Ni Imana. Yakamahira gutya akaza asiga abandi akamenya. Ku buryo batamumenya se? Bakamumenya ariko. None se iyo bisoje, iyo asoje icyo gikorwa yavuze ngo sebukwe ni muramu, byagaza bigenda gute? Bari babimenyereye, ni kuko abayumve buzuza. N'abakama bavugaga aza asa n'uwavuze ku ndi. Ngo ni imandwa ye, niko bavuze. Niko bavuze. Ariko abakera nabo byari bikomeye. Imandwa kandi ukazumva. Kwari ukuzihunga. Bakaba bagatera imizi, bakabirukana abantu bagasaba, bakavuga bo basaba ngo yasinze nk'uko nguko umugabo atamba inka akayagize, umugore wagahaguruka ngo reka mvuge ngo Barabasaza. Urumva nyine ibyo ngibyo byari bigomba Byari ibintu gucika. by'abadayimoni. By'abadayimoni, ayo ni amadayimoni yari yarateye aho. None se muze ko tuzi ko muri abasaza, akenshi abasaza niko mwakundiye imisozi y'Umurenge no kuja kubitirira izina ry'Umurenge? Icyatumye babita Umurenge, niho bari. Niho bahitiye. Neza. Serugaruka. Serugaruka. Nibo bavuga ngo Serugaruka ni umusaza, ariko bariya bagaruka, umugabo witwa Serugaruka niwe waje mbere. Abasinzira baramukurikira n'abandi kabaguma baraza. Noneho si ikinyoma, bahitiye Umurenge. Imurenge neza hariya. Imurenge. Nyirizina. Neza hariya Imurenge. Njyewe sogokuru Rugambwa na mukuru we Nyamurama n'igiti Nyamurama yasize acese. Babanje kuza bacikana mu giti cya Nyamurama, ariko Abafurero ubu baragihinduye, baza bavuga ngo ni umurama. Ngo ni umurama. Iki igiti cya Nyamurama. Ririya zina rya Kayira, baza bavuga ngo ni hariya Umurenge. Yazaga umututsi wese wajabuka aha yabaza ko kwa nani, bavuga ngo se Akayira ni uko. Abafurero ubushutse wese mu Kayira. Kayira. Kayira ngo naho kavuye. Naho iryo zina Kayira ryavuye. Aha yabaza ati nimundangira Akayira konkurutsa hariya. Uje wese aje mu basinzira, Akayira. Akayira. Akayira, baravuga ati bariya ni Abayira. Ubwo tuza kumva ari uko. None gawe warubajije, Umurenge niho bari. Umurenge niho bahitiye. Baratura, ntabwo Bafurero bari bakeya. Baratura, baratura, mu bice barazamuka bagera za Gatobwe, mu bice barazamuka barahuka mu Rurambo. Mu Rurambo. Ariko Umurenge niho ibanze ryabo, niho bahitiye bose. Bo bamaze kugenda bageze iriya za Gataka, bamaze gukwira iriya, bari basigaye abama bazi intambira, bagaseruka mu igaryi, bagatambuka, bakaza hakurya kumunanira, za Kirunga ngo ni kwa Mbangutse harahari. Hajya kwa Mbangutse Kinini, harumva? Aracyaba. Kwa Mbangutse ni bariya bantu bariya basinzira. Aha. Aho ni mu Basinga. Hirya mu Irege, ku Iregeja, ugataka Abasama nibo bahabaye. Hirya mu Bugarama, Abasinzira nibo bahabaga. Uko ni ibintu bitari iby'ibinyoma. Kandi abantu ngo bazamuke, bazamuka iriya ndondo kuriya, abanyabyinshi cyane n'abari kumunanira n'abari baserutse mu Gatanga bajyana n'aba ngaba. Umuntu witwa Runani, sekuru wawe, yabaga ahantu kuri Goma, harazwi, ni umugabo w'abanyabyinshi, harazwi. Bariya banyinze baje kuhaba, uwari utwaye ngo ni Nyiriminege, niwe wari gafite baje kugenda. Nyiriminege w'abatwara? Oya. W'abanyabyinshi. Waje kugenda asigira umunyu, niwe uwo shefu moya. Niwe wahasigaye. None ubu barasaze, ariko ubu nyine twagiye guhinga amahirwe, bwemewe, twamenye ubwacu. Rero uza wiyita ingurube Nyiriminege, ni indego iri aha tuyizi, indego yo mu kwa Nyiriminege, ntaco ndayihinduye, naho yaratuye hariya. Iriya misozi yacu barwaniyemo n'inyamaswa, ariko kandi ico babaje ngo kuhakurira hakaba inka. Hakaba inka. Zirororoka. Mu Rurambo. Ari mu Rurambo gaho nta kibagabo cari, zikama zikurira gusa, zikabyara, igacuza nazo igazaye, zikabyara nta gupfusha, keke ikabyara igiti, ariko icyavukaga ari kizima basi. Cagaza kibaho. Neza cyane, baratungaga, baratunga cyane, baratunga cyane, bararuhuka, banywa inzoga n'abagore babo, banywa inzoga. Bamwe abagore babashaka hariya, bagiraga abagore bicaraga mu isoko, bagira n'aho abagabo bicara. Bakanywa inzoga, abafurero n'abafurero bakajana imyumbati bakayishutsa kwa mwira wanjye. Ihene wa mugore yaba ari ihene yabo yapfushe, akana agashira mu rugega. Akazanira agamwira, cyangwa bene uyu mugabo w'igisimba, ahubwo yamujyana inyuma ngo bakwereka ngo hari ingungu, umufurero cyangwa umufurero ukajya yumvise agiye kureba ingungu y'ihene, ukabona ushaka gatura ingungu yanyu, agatura ingungu ubona akaza umunezero. Umunezero ari wose, ariko mwebwe mutoye. Oya. Cyangwa se ukuntu hari muri Edeni, ahubwo bakayibaga basinze, bakayibagira babona ibigori, bakazibaga. Bakamena amaraso. Ariko bene iyo ngo yapfuye, bagatora igihe nko muri ngo bari abantu, oya, bari ngo bamubaze. Basaza b'amahame. Byari bigoye, byari bigoye, ariko kandi hari imfura. Hari imfura. Cyane, wari ukiri ahantu bamuyombaga ni babandi bayazi, n'abariya bose bamwe mu Rwanda, bari bamwe waharara, maze bakaza n'abagabo, bagatarama, bakaganira, bagaseka. Mugasubira mu makuru. Bwaca basezera, maze bakakwerekeza. Ntibahaye bahinga, ntibahaye baragira. None se kubera ntimwagaza muhinga, mwagaza murya? Nk'iyo myumbati abafurero bavuga buri soko, buri soko, buri soko, buri soko. None se mukaba mutungwa gusa n'imyumbati, bakazana na hurure? Bazaga birukanka, bazaga barwana n'ingungura 50 n'isi. Na zibiri. Mu mwaka. Mbese imyumbati ikaba uza gushira k'abantu bene aba bakeya bo, reka ko umuntu ufite abantu benshi akazana iyo ngungura, agahaha n'abashaka, akageza kandi ku isoko. Izo ngungura 52 cyangwa na 3, bakamubwira ngo ntacyo afite, bakamutura ntacyo, bagatura yemeza, akaba agenda akajya kunywera ku mutazi w'abantu, yongeye ku mufuka, agasubira agatanga, abibatika bakabishyura vuba, kandi bakagenda. Urumva niho bakuye inka. Niho abafurero ni benshi, ntaho bazi. Abenshi ntaho bazi. Kandi barakwa, abakobwa bagore. Nabo ngo baratangira barakwa. Barakwa, abandi bakazana imiriro. Hari uwaza agatura imiriro, najyaga mbona iwacu ntabwo twagiraga abira babiri, bakazana imiriro, bari kanyisha hakurya mu muhanda, bakama ayi ukwezi kwaje gushira zikazaza. Zawumaze. Akaza ingosare, naga mbona aje mu isoko. Mubwira Kivunyento, mumubwire yihuta, inka zarahurunze, inka zarahurunze. Abashitsi nabo 50, aha, 50. Nuko niko byari bituye. Kwari ukurya, bakiyuhagira, bakisiga, bakaryama. Saa 4 twajya gucura inyana, tuzishyira mu buriri, 8 kugeza saa 8. None se muze, byaje kugenda gute? Kubera ko mwari mumaze nyine kugera na za Minembwe na za baje gute gutekereza kuzaja muri Byura, mu Inganji? Ab'Inganji. Baja hehe, baja hehe? Ab'Inganji muri Murere nibo bagiye. Umuntu witwa Sekidende babita ahubwo yaranzeje, niwe yagiye za Minembwe n'akaboko. Babiri. Abazungu baramufura bati iriya ikindi gihugu cyiza, nizo tubajyana. Urumva abazungu nibo bakibabwiye? Ah. Abandi bariyangira bari taho. Uwo bagabo ba Murego no muri Zuba, abashitsi bari basanga baringa, baragura, baratura, baravuga, barandika. Bamwe baragaruka no muri Kivu, baravuga, bajana babo, bajana babo, bajana babo. Twagiraga abagabo bazi kubona bariya b'abahinga, nabo bagaragara igihugu gakiba kiramenye. Urumva muhagaze mukira mukaba mumenya ngo bariya abantu bazi kubunga. None se akabunga gatatu, akabunga kane, akabunga gatanu, mwogewe, agakubita mu nda, agasohoka, agasohoka mu ibanga, agasohoka, agasohoka, agasohoka igihamba. Urumva we yagaze ajanwa gusa n'igihamba. N'igihamba cyo kubagira. Cyo kugenda gusa aragira. Yirirwa areba ngo inda. Inka gusa zifite kusha bakaja cyane. guhaha inka zari gusa zimwe. Zari kubatunga. Urumva abagabo baja muri Byura aho Inganji. Bavuye Inganja bavuye muri Byura. Urumva bari Inganji Murere Gitere, babajana muri baja muri Byura. Aha. Ese muri Byura niho imwoba? Niho imwoba ngo cari igihugu ciza. Njyewe sinakigeze. Wowe ntiwakigeze? Ariko cyari cyiza. Cari ciza. Kuko cyagiraga cunguraga n'inka. Aha, inka zigatera imbere. Bashitse si nko kwiteza mbere. Bamaze kujya iriya basanga amaferme y'abazungu ikagurisha ikaha. Uwagurishije zimwe Zine. Bashika abaribo bafungura urubumba, bakaja kurangura inka mu maferme. Bashika akaba ngo ujana uzana inka 30, akajana inka 20, 10 zigasigara. Zirya 70 zikaza zikishura za zindi. Zamaraga agasubira wa wundi agasubira akabaka kuzungu, agasubira kandi agasiga ryacu. Nuko bo muri Zura bari baratuye. Urumva abanyabyura nibo bamenye ubwenge mbere bwo gucuruza kuruta abandi. Cyane we. Nino barahabaga. Niyo mpamvu n'ubu ngubu baza bengeye bakavuga ngo n'uwo muri Byura. Barashitse barengera. Barengeshye cyane. Bazaga batubwira ngo bamwe ngo bagacaye n'amatwi, abandi ngo bakazikura amahembe bakavuga cyangwa inyama. Nyine bamara gufite amahembe bakayikura, bakayitobesha ibyombo. Abana ziriya bamenya ngo kubikora gasinazi, ariko ibyo barabikoze. Bene abahura ariko abandi bo batunga neza, batunga neza cyane. Bashika nyine barabibona, kuvuga ngo ugende uko pika 30, 10 bisige, 20 ze yishyura 30, ugenda ngo ze 30, ni ukugenda ugenza 10, 100 rikaba ryatambuka. Rikaba ryatambuka. Kandi inyana z'ibitabo zoga bakazibabwira ngo beba beba na kidogo. Ukagura nyina. Ukagura nyina. Umutavu bakawukubwira ati beba. Bati kera kazaza mukazi. Hakaba kuvugaga ngo yasize 10. Ese iyo bagaza bazitanga batazi uko izokura, niba abandika ni wa mugani abasaza baza baca ngo uzako atazakura ngo abaga ngo umutavu. baga umutavu. Bagaza babona ari umutavu bakawusuzugura. Kuriya nuko bitabaga mu maraso korora kwabo. Zari amaferme y'abazungu. Byari amaferme gusa, ni abazungu gusa bari barabibigishije, ariko ibo bitabarimo. Nuko abo muri Zura bazamutse baratunga cyane. Mbese inka zonse 10, zonse 10, kera nugaruka kandi 10 zonse n'indi. Wumva kuko kera ubutunzi ubutunze cyane. Kandi gani mu gihamba bazizana baratunga. Muri Zura iyo mwoba nuko ngo batunze hakera. Hakera. Uwagiye imwoba ntiyasubiye kwibuka inzara. Yazaga aribwa n'inzara akiri mu ibohe. Iyo yahurukaga ikaremwe akabona agiye mu modoka, bari gushuka akibagirwa inzara yo mu ibyo kurya bonyine bamuha uku tumwe. Kurya nyine umuntu aza bakavuga ngo umuntu yababungiyeho ngo mugire ibijumba, mugire ibigori, muje kumureba. Bamaga batanga ibirayi, bakamubwira ngo ushaka ushake, reba ukuntu ugira ibyo kurya bigiye kuba. Abanyakoroni baraza, abanyagusenge baraza, abasebuko baraza, abanyabami baraza, bakama yibagirwa ubwo. Ubwo byose akabyibagirwa. Akajaga guguye kandi ikintu bitinda kera, imyumbati ikera cyane, ibigori bikera cyane. Inkoba nuko bahagiye bamenya ubwenge bwo kudandaza, abandi bo babimenye cyane, baja mu mahanga rero ngo banaze, bamwe ntibabishobora ngo bamwe bana bibera ubuvira baza Ese bavuyeyo bigenze gute? Bateye. Batewe? Bategwa na bande? Na ni leta. Ni leta ya Mobutu? Ico gihe ari ku ngoma ya Mobutu cyangwa? Hari ku ngoma ya Mobutu. Aha. Agwana na Kabila mzee? Oya, hari kuri Kabila. Kabila mzee. Aha. Noneho baraje baza Kinshasa. Bamara kuza Kinshasa, sinzi ko babushanyaga n'abaho, babushanye n'abaho. Kabila we iwe, Kabila bushanyaga n'abaho. None umutahe Kagame yarafashije. Ico mwari muje gukora nuko mwaragikoze. Noneho ahinduka abanyamaguru, aravuga ati: "Se namwe abakongomani, tugomba tugende." Kandi twari abakongomani koko. Abandi byari bigakorwa neza. Baranga, sibo bashize, basigaye Kinshasa bose bamwe babashinze aho n'abari binjiye n'abari noneho batangira kurwana. Bamara kugera hano, bano bari inyuma barwana, bagira icamo. RC. Aha. Iramurwana, ariko iyo RCD ikomeza umuntu yigite RCD mu Rwanda hariya zirayemo none zagisanga mbere ngo bice abantu, nimureke mwumvikane. Noneho wowe perezida, igihugu gicemo kane. Ugicemo kane. Aha. Nimara kugicamo kane, ubwire perezida wa Kivu, wa nani, baragomba baramubwira, araza atakuvuga ngo turimo turwane. Aha. Abandi bati barataye. Kandi turi abakongomani tuba. Ati ni ngaruka mwebwe ni umuvuzi, icyo gihe uberwa abaye gusa. Vice president. Abaga vice perezida. Ikibazo agira uyu ukabaha nawe yari aho ngaho, ari minisitiri w'ububanyi n'amahanga. Si cyo gihasoje amafaranga azanye, niwe bagiye gutabara akeza yose yose, niwe wari uzi ubwenge. Rora se yari azi Ntaco yarazi. Imirenge bimwe iwabo kandi bantu aho bwaturutse bwaturutse kuri joro uyu mukazi yarwariye muri Afrique du Sud, karahariya niyo mudogiteri ahari. Karaha n'umudogiteri. Ngo amare avura mukaka. Noneho bombi ngo bakareba yari mwiza cyane, bakamureba iwacu ntazi barabinga. Karahawe yakomeye kandi arahamya kuko amwitaho, aramuvura umunsi umwe ngo maze ngo aramubwira ati: "Twese tubona uwo wacu nushaka." Iwacu tuvuga ururimi rumwe. Baribwira kera. Ndagupima. Uyu si uyu wapfuye? Ati: "Reka nkwereke icyo ngiye gukora. Ubu nyine uzane na Kabila." Kabila turamuha amashusho yawe. Tugiye gufata. Wewe uba minisitiri w'ubuhinzi, ngiye kuguhereza ubutunzi bwose. Reka winanire. Nibwo buriya, ni ukuvuga ngo nibwo buriya butunzi nibwo niyo bwavuye. Yo, ni wewe uzobomora amabanki yose. Ayo urabona amuhungu wari Sawa, we ndumva amakuru arashushe. None se mzee, wowe bwira abantu abaza badukurikira bose, gira ico ubabwira cy'Umurenge bakurikiye. Icyo nifuza ko bukora, ijambo ry'ibanze ni ugutaha. Ni ugutaha. Kandi ndabakangurira, abakuru benshi barahazi, abari iburasirazuba n'iburengerazuba, abagabo bakuru, abanzi n'abatanzi. Nubwo ndi hano nje, urugo ruracyari mu Kajembwe. Nari nzindukiye Uvira nyine, turaterwa ndahunga. N'ubu ndi wo ku Ndondo, ntaconkura ku Ndondo. Iyo bombeza hano hari inzu nziza cyane n'ibindi, ntabwo bozimpendesha mu rugo iwacu. Nkaba nkanguriye abantu bose gutaha mu gihugu cyacu, bikorere ubwo bwenge bwose, bikorere ubutunzi bwose, bikorere n'imbaraga zose bafite, ntibazizane iwacu mu Murenge. Hamwe n'Imana izobaherekeza. Imana izabahe. Imana yacu irahari. Rimwe na rimwe intambara, rimwe na rimwe iradusuzuma, ariko ndimo kwicara mbwira n'abo bari hano iyo turi ku kiriyo, nkababwira ngo twabona abantu bangana gutyo bagaseruka mu mitamba, ku misozi gusa, n'ibintu byabo n'iki, bakababona, intambara yoshira. Intambara yoshira. Yo kwamishira gusa, bakavuga ngo Abanyamurenge batahe. Abanyamurenge mutahe, muze mu gihugu, kugira ngo turebe twongere tucyubake. Murakoze kutwumvira, murakoze gutaha, murakoze kubyishiramwo. Ntimubibwire ngo ni ibiganiro gusa bihekera aha. Dufite ibyifuzo byinshi n'ubushake ngo muze mu gihugu cyanyu, kirabategereje. Cyabaye ishyamba, amasambu yabaye amashyamba kabisa. Ahubwo nyine ari gupfa n'aba agashya. Ariko mwihute muze, abo ku Kabara baze, abo mu Marundi batahe, abo mu Turamboni batahe, abo ku Ndondo, abo mu Rurambo mutahe, ab'iwacu ku Ndondo, uhereye mu Mitamba na za Kanono. Babonanye na ba Mushipawa, narababwiye ngo nibahaguruke, nibatekereze, ariko Mushipawa arabikeneye. Mushipawa yobona babiri batatu yotaha. Yotaha. Muze mwubake, kandi amakanisa arabategereje kugira ngo muze mwubake igihugu cyacu. Murakoze, ni ukuri kubyumva no kubikora. Murakoze. Sawa, abafana bacu, murakoze cyane kudutega amatwi. Tunashimira umutumirwa wacu umusaza, tubwiye amakuru menshi, kandi nimumwifuza tuzongera tumuzana, ari hafi, akomeza abaganirira, ababwira amakuru. Rero turongera kandi kubibutsa gukora subscribe, share, like na comment abantu, kandi munasharinga cyane cyane ibiganiro kugira ngo amakuru agere kuri bose n'abashaka kwigisha abana amateka y'iwacu. Iyi sheni yacu muyikurikirane, ibafitiye ibyiza byinshi. Rero mukomeze mugire ibihe byiza, murakoze.